I ain't never gonna show you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo and pray it won't fade away. Yes. Pretty, pretty, pretty girl for me. Tricky, trick, I don't know how it to me. Time, touch, you never leave me. Yeah, masusinyire kongutindi. Yeah, pretty, pretty, pretty girl for me. Tricky, trick, I don't know how it to me. You got me falling for you. Tabasamu bebe, ukuteye nukusabirangara kura. Je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni uwareba. Okay, muraho neza abanyarwanda. Abanyarwandakazi namwe inshuti z'u Rwanda. Uyu munsi rero naje mu buryo budasanzwe. Ni uburyo mutari musanzwe munzimo, nabyita amahirwe. Nagize amahirwe yo guhura n'umwana muto w'umukobwa. Umwana benshi muri kugenda mubona uri kuzamuka cyane. Okay, ntabwo namuvuga byinshi, reka abanza bibwire. Okay, Joy, Karame. ndagira ngo usuhuze abanyarwanda wishimye cyane, sibyo? Yego. Aha, basuhuze. Okay, nibyo ndagira ngo basuhuze neza nta kibazo. Mwiriwe neza, amazina yanjye nitwa Ishimagahozo Joyce, nkaba nahuye na Olivier Kagame. Nishimye cyane kuba twahuye. Aha, wishimye cyane. Yego. N'ubwa mbere wishimye ku bigeze aha? Bisa nkabyo. Ariko ngo mama wawe wari umumereye nabi kugira ngo duhure. Yego. Akuzana. None yakuzanye hano. Ubwo uzamwitoreye? Nzamugurira. Aha, uzamugurira iki buriya? Ugira amafaranga? Ninyabona nzamugurira. Aha, ntabwo urayabona? N'icyo ufite ubu wamuha none kugira ngo nawe umushimishe? Ni urukundo namuha ko nta kindi nari nageraho. Aha, ubwo bivuze ngo ntabwo urarumuha buriya? Nararumuha ahubwo ndamwongeza. Aha, uramwongeza? Wamuhaga nka 5%? Aya, namuhaga nka 98%. Aha, ubwo ushaka kuzuza 100%? Yego. Aha, ugira urumuhereza rero, kandi uzamubwire ngo yabyaye neza cyane. Yego. Okay, Joy. Karame. Ni byiza rero twahuye. Ubwo kugira ngo mbamare amasiko rero abanyarwanda bakubone neza, ndagira ngo ubanze ukore hahandi muri za ndirimbo zawe, mu kazi kawe, baririmbira akaririmbo keza ukunda kugira ngo bakumenye neza kandi nabo baraza kubikunda. Aha. And I try to close my eyes and I get it. Sometimes I fall into your right. Have you safe in it so and you come back around. For now the day bleeds into nightfall, and you know he to get me through it all. I let me go down and then you put the roll. I was getting kinda used to be someone you love. Aha, ni byiza cyane, urakoze cyane. None se abanyarwanda ndagira ngo tubanze tuganire kuri aka kantu gatoya. Uzi ko narinze ngo ni Justin Bieber ninde yiririmba? Lewis. Uzi ko naringize ngo mugira n'isano cyangwa nta? Naryo. Kangubaze gatoya rero. Iki cyongereza uririmba kimeze gutya. Wakigiye mu Rwanda, wakigiye muri Amerika,
ni hano mu Rwanda ni hano mu Rwanda. ko numva uzashimira abantu benshi nk'umwarimu wo kwigishije ra Ni ngombwa. aha Joy Karame. ni byiza nakwishimiye nuko ariko benza nigeze gutanga inka mu minsi iri imbere ubenza nzagushakira akanya n'ukundi inka ukunda inka ugakunda no kuririmba. Aha ni byiza cyane ubwo rero shaka ngo twibande hano iwacu naho ubereke ko byose ubishoboye sibyo? Umuhanzi ukunda hano mu Rwanda ukunda wumva ko no guhura mwahura ugenda uturirimbira akaririmbo gatoya kiwe kugira ngo tubone ko na hano ubyumva. Umuhanzi ukunda wumva ko arahari cyangwa hano arahari? Arahari. Aha ni byiza ndumva rero amata by'aya mavuta gato niko nshaka kugira ngo turirimbire twumve. Shyira ku mutima y'amagambo aho atazigera asibama uko ukuntu abantu bahoze kuva kera ndetse na mbere bazatubona badusekere gusa siko babyifuza kuri ubu ntacyorohana mba. Oh my darling, would you love me uretse rero uretse gatoya uzi kuri kuririmba nkumva urusha abayihanze. Joy Karame. iyi mpano ufite wiyumva gute? Wumva umerewe ute kuba waragize umugisha wo kuririmba gutya? Ni iby'agaciro kuba nyine iyi mpano naragira umugisha wo kuba nayakira nyine nkayihabwa. Urumva ari ibintu byiza kuri aha ni byiza cyane ubwo rero n'Imana nayo uzayishimira birenze sibyo? Joy ako karirimbo turirimbiye ndakumvise uwo muhanzi ninde? Ni Bruce Melody. Bruce Melody. Aha ubwo niwe ukunda kurusha abandi hano mu Rwanda? Nawe ari mu rabo nkunda nyine ni babiri, hari Bruce Melody na Element. Yes, na Element. Ubwo rero turirimbire n'akandi ka Element ndumva nagize amatsiko menshi yo kumva uko kitwa. Yitwa Food. Iriya ndirimbo urayizi nayo? Ko numva uri umuhanga cyane ra. Nakoze. Aha njyewe niyitaga umuhanga cyane ariko mpuye n'umuntu undenze buriya banyemeje cyane. Aha ako nako katuririmbiraho gakeya twumve. Call me every day if you wanna see me. I'm ready to stay, I will never leave your side. Wanyoboje ngo ni icyuma dale mu mutima kure niho wibera. Take time ndimo isine gupfusha ubusa ubwiza nagusetse ndagukunda. Pretty girl for me. Tricky I don't know how it to me. Time touch you never leave me. Yeah, maze usinyire ko ngutsindiye. Pretty girl for me. Tricky I don't know how it to me. You got me falling for you. Tabasamu bebe ukuteye nukusabira ngaragura. Je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni uwareba urukundo wamaye rumakwifuza kandi sinicuza. Je te promets mon baby to sorry for you fly. Aha uzi kuririmba nkumva ngiye mu ijuru ntapfuye. Aha bitumye nibaza rero kandi kabazo gatoya. Kuvuga igifaransa nk'umuntu wakimize uzi ko n'uwaguha ishuri waryigisha. Aha bitumye ngira amatsiko yo kuvuga ngo mu ishuri amanota ugira ni nkangahe buriya?
wasanga uririmba gutyo ukaza kuba uwa nyuma buriya. ntago njya mba uwa nyuma. Aha, uba nk'uwa kangahe buriya rero mu ishuri? Nabaye wa 9 iki gihembwe. Uwa 9? Aha, ibyo ni byiza cyane. Ndumva uri umuhanga nkanjye, nubwo njyewe nta gafaransa ndagerageza, ariko ibyo ni byiza cyane kandi ndumva nakwikundiye cyane kubera impano ufite. Urakoze. Noneho rero nshaka ngo tuve hano mu Rwanda, kurira indege tugende twambuka imigabane, ugende ungeze muri Amerika. Naho niba uturirimbo two muri Amerika ujya ugerageza naho? Ndagerageza cyane. Ukagerageza muri Amerika? Yego. Byo ko ari igitangaza cyane. Aha, ndagira ngo rero muri Amerika naho tugerereyo utwereka uwo muhanzi. Abahanzi benshi cyane muri Amerika n'indirimbo zabo. Aha, nibyo ukunda rero gusumbya abandi muri Amerika? Yitwa Biyonce. Biyonce. Aha, ni byiza rero. Biyonce nanjye ndamukunda cyane. Ndagira ngo uturirimbira akaririmbo kiwe kamwe. Remember those walls I built when baby dad tumbling down, and they then put up a fight. They tell even make it sound. I found a way to let it win, but I never really had it down. Standing in the light of your hello, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every road I had to break it. There's a risk I'm taking. I ain't never gonna short you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your hello and pray it won't fade away. Yes. Hey.